No mu bantu burangiye na Jesus, Jesus. Aba bantu nemeye. Sha, uravuburamwa. Ah. Siko wagira ngo uri mazi ya nyanja. Umva. Genda n'ubundi njya kureba ibyo ari byo. Buriya ngewe nibyo nkwemera. Twinjire n'ubundi mbanza mbikurikirane. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? You dey use your function to play. Reka mbwire Satani, reka mbwire nuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani. Mazi ya nyanja we. Urashize noneho. Mazi. Oya, ahubwo uyu nguyu azangira n'umusa. Nawe mazi. Jesus, Ya nyanja. Jesus, Mazi ya. Aha, gabanya. Kuri natumena. Jesus, Jesus. Ndaceka. Bebe. Mwaceceka. Twigendere mwana. Uko byatangiye. Shaka mbona urimo uragenda, urimo urajya. Amana yanjye, abagabo twagorwa. Aho nzajya njya hose uzajya umbaza ngo ndimo ndajyahe. Nyine se urimo urajyayo ko mama nawe ubyuka uhita ugenda? Ngiye ku kazi. Kandi nkukeneye. Uranyeneye? Eh, Uranyeneye njyewe? Wowe nyine. Igihe unyeneye n'akazi kaba kanyeneye. Ubwo sa akazi by'akazi ni ibiki? Akazi ni ibiki? None se uragira ngo njyewe nzajyemo nkora hejuru ya piku ya piku? Njyewe ntabwo nkeneye ko najya nkuzanira amata, nkuzanira umugati, nkuzanira ibyo kurya. We ushaka kujya undeba mu maso inzara ikwica wiciriye. Ibyo se bivuze iki? iki? Ubwo se ibyo ngibyo bivuze iki? Ntacyo bivuze. Ukeneye iki rero? Nyine ndagukeneye, eh? Uranye none nturi kundi icyo unyenereye. Ukeneye ko tuganira? Oya, ko dusubira nyine mu buriri. Urashize noneho. Ariko banza ukiri inkumi wari umenyereye gupikwa. Ukeneye ko dusubira mu buriri nari mvuyemo kandi nari mvuye gukora akazi. Ntabwo unyuzwe, ariko ibibazo ntibiratera. Niba utanyuzwe rero, nkeka ko hari abapfubuzi, ariko nibeshye ntinabahasanga. Ibintu N'ubundi ntabwo- genda nta n'ikintu Ah, umariye. witonde we, njya kugukwa. Nta muntu wigeze amereza impano ntazishakire. Nta kintu umara nyine, ngaho genda. Nta kintu umaze. Ngaho genda. Kajye ku kazi, urumva turaza kubona. Uduseka tukishima, uri impano Imana yaduhaye ibihe byose, nimwe twibagirwa. Ndakunda muzirikane, kora subscribe waye be. Buriya mugabo buriya azi ko yamenye si mpamagara indera ko mpamagara umuntu. Allo! Chérie. Aho cyo njye napfubuye ahantu henshi cyane utazankinisha. Ngaho kwa Kira, ngaho kwa Karori. Mani, njye ako kazi ko rwose mfitemo uburambe, se subizi? Ndabyumva cyane. Koko mani, njye none utumanyere nsigaye nkora nyine mbifitemo experience, nsigaye nzamuka manuka inguni zose nsigaye nzikora amaye nka. Sha nyine ndanagukumbuye tu. Nyine simbuka mu kanya iminota 5 nyine uhageze. Nyine ndagukeneye. Okay, ntari butebuke nyine wa mubwa yagiye nyine, tebuka we gusa. Yagiye ati erega n'ubundi wako kagabo kawe nakabwa ndendabura, ahubwo mite nza nyine. Ibyo ndabyumva cyane, nizere ko nyine amafaranga ahari. Hey, ntari bira, ndabyumva cyane. Okay, sana ari. Sasa ndi bukuvugisha. Meze bite bebe? None se iyi mihanda si uri kujya he kandi? Naje kugusura. Uje kunsura? Urabona usanze nari ngiye kumvuye mu rugo n'ubundi ngiye. Ubwo rero ngira ngo twaza guhuza ikigoroba, kuko hari akabazo ngiye gukemura. Hari akabazo gatoya ngiye gukemura, ndakeka buri kigoroba ubwo ndaba mpari wese. Ikigoroba bwo twahuza izi saha bwo hari akabazo ngiye gukemura, ubwo ndakeka si ngombwa ngo uze no kundeba. Ikigoroba ngende bukwisangira iwanyu. Ntari, ubwo turahuza nimugoroba. Sawa, ntari wowe manuka ugereyo nyine, ubwo njye ndaje ku mugoroba nyine leta nkugeraho nabikaze. Ugire umunsi mwiza. Sawa nawe. Nari ngize ngo aranyumvishe, yibaza akazi nkora umusheri wanjye atakazi. Aramutse ambonye byahita biba bibi. Kazamuke njye gukorera ibyo biceri sha, baba bumva se umuntu yazaba ahari. Ya bébé, mba ndi hafi. Ubu uri hafi pe. Ntingiye kuhagera, buriya twavuganaga kagiye ku kazi se? Yakagiye. Zere kuko hari buze gutinda nyine bikagera nko ku mugoroba. Fo. Urabizi njye ni ya masaha, urabizi. Ndabizi. Ubizi se? Eh. Ibiceri birahari se? Umva byadanje. Hey. Njye nicyo ngicyo, noneho icyo nicyo nakundira buriya. No mu bantu buriya njye nakunda. Jesus, Jesus. Aba bantu nemeye. Sha, uravuburamwa. Ah. Siko wagira ngo uri mazi ya nyanja. Umva. Ngenda n'ubundi njya kureba ibyo ari byo. Buriya njyewe nibyo nkwemera. Twinjire n'ubundi mbanza mbikurikirane. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? You dey use your function to play. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho kubiha power, kubiha imbaraga. Mazi ya nyanja we. Urashize noneho. Mazi ya nyanja. Ngera asubiramo. Mazi? Oya, ahubwo uyu nguyu azangira n'umusatsi. Nawe mazi? Jesus. Ya nyanja. Mazi ya nyanja we. Uzangira Mbese umusatsi. Ibyo wambwiraga Unoresha amashashi. nibyo ushyize mu bikorwa? Aka kagabo k'uburinete kameze nka cya gisazi kiba ku mavi. Reka nkombanze nkubaze. Inkwano nagukoye uzipfusha ubusa ukazana izi nyana z'imbwa mu Nakubwiye ngo nzira? iki? Inyana y'imbwa nini. Tuza, tuza. Akagabo Njye kahita niba abona narakoye umuntu umugore, Yegora. njye niba narakoye Hano ngaho ngaho. Gabanya, gabanya, aha, gabanya. Uturinete natumena. Jesus. Jesus. Utu ngutu tumfasha gukora akazi neza we. Nonaha ugendane n'inyana y'imbwa yawe, urumva? Akinyana y'imbwa ninde wakagabo? Witonde, ntabwo none navuze. Twubahane. Unyubahe nkubahe. Rero utazabana naje kugukorera akazi kaba kakunaniye, ahubwo wakagombye no Kananiye abona ko byaje. Ahubwo Yarahamagaye. akamwishyura abantu. Mwishyura nje? Uranyishyura. Mwishyura kubera yagize iki? Kubera yakoze akazi kameze gake? Byadanje. Mba nagukoreye ibyakunaniye. Umva, mugabo. Ufite ikihe kibazo? Gendana n'inyana yawe, dore yuko nawe wabaye inyana nyaruka. Banyaruka kandi kano nzagakubita. Nyaruka. Umva. Ahubwo ndakeka. Bebe. Naceceka. Twigendere mwana.